Mugoro wa mwiza shuti bakunza Mari TV nizere ko mumeze neza cyane Imana mwishuri kumeze kubarinda aho muri hose tuje mu makuru ya ni mugoroba tariki 28 uyu munsi turi ku wa kane ukwezi kwa gatatu kugiye kurangira rwose ndabwiza kuri ko misi mike cyatu twinjije mu kwezi kwa kane ari naho kandi dukomeza kwifuriza abayisilamu bose ari mu gifungo ngo bakomeze kugira igifungo cyiza cyane bityo rero no nyemba kangurire gukora subscribe muri bench cyane mukore sabone muri bench naho kandi mukomeza gukanda kuri join ku bantu bari mu bihugu nka Asia America yabi amajyepfo n'amajyaruguru Europe bari muri Australia no muri Europe mwese nyizeye ko muri kubona ukabuto ka join mugakandeho kugira ngo mwinjire mu muryango mugara wa Maris TV nso rero tuje muri updates z'uyu munsi ongiye kuzibanamo na bwana Muhammad bwana Muhammad wa uri kunyumva neza ndakumva mwiriwe na mahoro na mahoro ndashima imana umvishe ko natangiye mvuga ko abayisilamu bose ari mu gifungo bakwiye rwose gukomeza gusenga cyane ndetse no gukomeza kugira igifungo cyiza igifungo kikumereye gute bwana Muhammad kiraho na nta kibazo na mahoro turashima imana amen amina so ngundira rero tujye muri update rabizi ko abakunzi bacu baratubwiye ngo bakunda update zacu rwose 5/5 niyo mpamvu nshaka kugira ngo unyemerere umbwire aho twazihera ejo twavuganye mwabira bice byo muri bweramana ngire ngo hari imirwano nyuma haza no kumvikana imirwano muri axe ya sake ari naho rwose bivuga ko ngo hatwikiwe ibifaru none ubu ngubu ndashaka gukubaza turahera hehe kugira ngo tuze kugira ku mirwano y'uno munsi ni inama M23 yakoze idasanzwe bakaduhere bweramana kuko intambara yeje yabweramana twashoje tutamenye uko byarangiye ejo nkuko twabivuze ejo guhera saa cyenda za nijoro bo ingabo za FARDC n'abafatanyije bari abarundi koronere w'umurundi witwa Marcel n'uyoboye urugamba yagabye igitero kuri M23 muri za bweramana bararwana kugeza igihe bweramana M23 yayifashe yose yose yabaye tombe yayifashe mu masaha 4 za mu gihe ku manywa ubwo M23 iragumira bakurikirana irabarasa yinjira muri Minova imaze kwinjira muri Minova nyuma yaho haza igitero gikomeye cya FARDC n'abarundi kirimo uyu Marcel Narimbuze na Colonel Rodos na Colonel Gerard bose b'abarundi nibo bari bayoboye nyine ntambara bagarukana imbaraga nyinshi basa nka M23 ibonye bikomeye isa nk'isubira inyemeza muri Minova yari yayinjiyemo ariko itaragera muri centre byaje kurangira muri intambara harashwemo umurundi w'umuntu uzo mu Soviete na witwa Habarugira Jacques bamurashaka boko uriya numvishe ngo wahise ucika kaboko bamurashaka boko agenda virirana ntiyabona ubutabazi bw'ibanze none uyu munsi yapfuye Imari Tours and Travel Agents ni kampani ifite uburambe mu gukata amatike y'indege bakora izi serivisi zikurikira bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza winjiriye neza aho Back Popular na KSB bikorera uhita ubona icyapa cya Intare Tours and Travel Agents sibyo gusa kandi ugenda ubona ikirenge cyanditseho Intare Tours and Travel Agents kirakujyana neza ukahita winjira aho bakorera bafite abakozi b'abahanga kandi babyigiye maze bakaguha serivisi nziza cyane wabasanga kandi hano Remera Gismet munsi ya CSS Zigama naho bahafite ishami ku bindi bisobanuro bahamagara kuri 0780 1634 cyangwa se ubasure kuri website yabo ni www.intaretravel.com Intare Tours and Travel Agents babaye ubukombe koko
wabaye ubukombe koko. Ese waba warabuze kugura ibikoresho bya siporo? Igisubizo cyabonetse uyu munsi. Shalom Sport Equipment ibazaniye ibikoresho byose wakoresha muri siporo. Tubafitiye amagare, tubafitiye ingofero z'amagare, tubafitiye amajezi meza, imipira yo gukina yaba ya football, volleyball ndetse na basket, tubafitiye amagodiyo meza ndetse n'izindi nkweto z'ubwoko bwose. Tubafitiye imidari ndetse n'ibikombe. Tubafitiye kandi ibikoresho byo muri piscine, tubafitiye n'ibikoresho abasifuzi bakoresha. Dukora hano Godiare ku muhanda uva Sonatibe, ni ku cyapa cya mbere bisi zihagararaho. Naho uri kuva Remera Giproso urenga gato kuri Hotel Grand Legacy, ubundi ukareba mu kuboko kwawe kw'imoso ukahita ubona Shalom Sport Equipment. Ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788433252. Shalom Sport Equipment, igisubizo ku bakora siporo bose. Ubwo rero biza kurangira nanone interesa nk'isi nyuma yisubirira muri Bweramana, ko Bweramana yifashe yose. Ariko nanone amakuru dufite ni uko Bweramana nayo yatakaje abasirikare batatu. Yo. Yatakaje abasirikare batatu ejo. Ejo. Ubwo rero abo ngabo baguye muri agisi ya Bweramana. Muri agisi ya Bweramana, ubwo Bweramana ifatwa gutyo. Ariko n'ubusanzwe Bweramana risa nk'aho ari mu maboko y'Inventor igeretse ko nyine ni kwa kundi igenda igasa nk'usubira inyuma ikajya mu misozi. Kubera ko rero guverinoma ya Kinshasa nabo bafatanyije bari kongera imbaraga hariya cyane kugira ngo barebe ko babona uriya muhanda wa Minova winjira za Sake, urabona ko ibitero bimwe biri guturuka Minova ibindi bigaturuka muri Sake, kugira ngo barebe ko uriya muhanda winjira ujya za Bukavu winjira Minova ko bawufata. Birangira rero ni Bweramana bayifashe. Ariko Minova iracyarimo FARDC. Ariko abakoroneri mvuze hejuru, uyu Marcel, Colonel Audace na Colonel Gerard bahise bava muri Minova bajya hehe? Bajya ahantu bita ku kibuga. Hari akabuga k'indege gahari aho leta ya Kinshasa izazanira ibikoresho. Bahise bikanga rero ko Miventura igihe yazaga igitero muri Minova ikabafatira muri Minova. Ubwo bajya aho ngaho niho bari abakoroneri. Ariko nanone basigamo amabata abiri y'Abarundi muri Minova. Ubwo nuko byagenze muri kiriya gice cya Minova. Ese abantu bakaba bibaza cyane nk'abakunzi bacu ba Marisi ngo se kuki iriya ntambara iri kwibanda muri Minova na Sake? Yego. Impamvu iri kuyibanda ni ukubera ko ingabo za SADC ziriya ngabo zose ziri mu mujyi wa Goma zidafite ubwinyagamburiro bw'ahantu bagomba gucikira igihe icyo ari cyo cyose Miventura yagaba igitero muri Goma. Iri kongera imbaraga hariya rero kugira ngo irebe ko bafata muhanda uriya muhanda wa Sake Minova ukomeza nyine ujya za Bukavu. Ubwo rero niyo mpamvu uri kubona ko ibitero bya hariya bitari gusiba bya hato na hato, kandi bigaturuka ku mpande zombi, bigaturuka muri Minova bikanaturuka no muri Sake. Ni ukuvuga uriya muhanda ufashwe na Guverinoma ifite amahirwe yo kwinjira muri Goma? Uriya muhanda ufashwe Miventura yabitakaje amahirwe nanone yo kujya za Sidekizo. Kuko urumva niwo muhanda uhuza Noro Kivu na Sidekivu nyine uciye Sake, ukava hariya zanoze za Karuba munsi ya Karuba, uriya muhanda niwo uciye. Ukaza za Bweramana zanoze za Kiroki. Ukava za Kiroki uza Bweramana. Ukava za Kiroki uza shasha Bweramana Minova. Nuko umuhanda uteye rero baramutse baba bagize bawutakaje. FARDC yabonye uburyo bwo guhunga iva mu mujyi wa Goma ko nta handi hantu izahungira. Niyo mpamvu iri kongera imbaraga hariya rero ikazongera ku ruhande rwa Sake ikanazongera ku ruhande rwa Minova. Rero abakunzi bacu bamenye ko ariyo mpamvu leta hari iri kuhashyira imbaraga nyinshi, iri gushaka ahantu yazaca, iri gushaka inzira yacamo kugira ngo izarebe ahantu yaki ihunze mu mujyi wa Goma mu gihe byaba yikomeramo.
Yego, amakuru y'uno munsi yo ni menshi cyane rwose nzi ko tuzagwa no kuyarangiza. Dukomereze rero kwa kuri operation yatumye ngo ibifaru rwose byitwa ngo ni ifaru byitwa ngukira niba ari ngo Yanyara. Naga ari nyara. Nibindi byo muri Tanzania ngo byavuye Tanzania bagize ina ryabyo ariko ngo barabishkwanyaguje iyo operation yagenze gute bwana Mamudu. Yabereye muri Sakingire ngo. Iyo operation yabereye muri Sake ingabo za FARDC zifatanyije na bari abafaba bari mu rugamba rumwe na Masadeke. Ndetse na MONUSCO yajemo. Bavuye hariya za ntoza za hari abashinze ibirindiro za zabambiro baradivansinga baza berekeje mu muri centre ya Sake ariko basheringa mu misozi iriya imiventure irimo iriya misozi ya za Mushaki za Ntuze za Karuba za Kimoka na hariya ku Makawa ubwo barasheringaga cyane noneho bamwe barasheringa abandi baca hasi ku muhanda wa Sake nyine binjira mu mujyi wa Sake Mugeni ventura nayo yabaye nyibareka basa nk'abinjiye muri centre ya Sake hari amuviri mu mujyi ubwo bariho rucakiranira ni ventura bararwana isa nk'ibasubiza inyuma muri uko kubasubiza inyuma nibwo ziriya ngabo za Sadeke zazanye ibifaru bisa nk'aho bigize bitabaye nanone none ventura rero iza kurasa mu gifaru kimera gitwika bo ubwo ibasubiza bararwana ibasubiza inyuma basubira za haramu ibambiro intambara yari igeze mu masaha atanu n'igice none bigeze mu masaha atanu n'igice intambara isa nk'icogoyeho gatoya mu gihe bari muri poze ya saa sita bari kurya emiventura yahise yohereza igisasu hariya muri haramu ibambiro nanone bararyaga Nibambiro hita irasa nk'abasirikare batandatu ba Marawi barapfa muri icyo gisasu bohereje hapfamo batandatu hapfamo bane ba South Africa na batatu b'abashoferi ba FARDC basi ubwo byageze aho nyine bisa nk'aho bicogoye ntabwo intambara yakomerejeho abandi bagumye gusheringa ariko n'iventura nk'isurire mu ya misozi n'ubusanzwe iza kurangira bityo nanone ejo n'ubusanzwe tariki 27 kuri ya ntambara twavugaga yaberaga muri Nyange yerekeje Bibwe byageze mu masaha 5 z'ijoro noneho ubutasi bwa emiventura buhita bubwira abayobozi bayoboye muri biriya bice bya za Nyange ko FARDC iri gutegura igitero bitegura kugira ngo baze kureba ukuntu baza kurwana n'icyo gitero FARDC iri gutegura muri iryo joro ryo kuwa muri iryo joro ryo kuri 27 saa tanu z'ijoro n'ubusanzwe byageze rero mu masaha 8 z'ijoro koko nk'uko ubwo butasi bwa emiventura bwari bwamaze kubwira abayobozi ba emiventura bayoboye hariya muri Nyange babona igitero cya FARDC kiraje ariko emiventura yamaze kwitegura yamaze kujya muri ambushi gutegura ambushi barabivansinze emiventura irabihorera barenga Ntuza barenga ambushi ya mbere binjira mu ya kabiri noneho bageze muri ambushi ya gatatu noneho abakamanda ba emiventura bahita batanga ubutumwa bwo guhita barwana ubwo batangiye ubwo ngubwo intambara yatangiye saa cyenda ko abandi binjiye mu masaha 8 ubwo bahera muri iryo joro bari kurwana bararwana noneho emiventura ba bandi bari muri ambushi ya nyuma iheruka ari ya gatatu basa nk'abanesheje FARDC abandi ba emiventura bari basigaye inyuma babaturukamo hagati urumva bari babaretse bagezemo hagati barabarashe cyane ariko bikomeye birangira rero FARDC na FDR n'abafatanyije bahatakarije ubuzima ari benshi abandi barakomereka inkomere zisigara aho ngaho abandi barahunga biza kurangira bityo nuko byarangiye ejo muri Nyange ab'Inyange
Mbere yuko ariko reka tujye ku byuno munsi tubone kuzahagaruka ku ruzinduko rwa Kisekedi yagiriye muri Togo. Tuze no kuvuga ku by'inama y'abagize akanama ka Loni. Yeyo turaza kubizaho nyuma yaho tuze no kuvuga kandi ku byo Sadek yatangaje nyuma yo kuhaburira abasirikare bayo. So rero nkundira tujye kuri report z'uno munsi. Cyangwa tubaye tuvuga ibya Sadek birangire. Babimbere bya Sadek tukagira icyo tubivugaho. Oke, reka tuvuge ku bya Sadek. Hano hari inkuru igira iti ingabo za Sadek zizwiho gufasha igisirikare cya leta ya Congo FARDC zakubiswe ikibatsi cy'umuriro wa M23 abatapfuye mu icyo kibatsi rero. Abatapfuye ngo bakwimishwa abandi barakomereka karahava. Ibyo ngibyo ni byaberehere bwana Mahmoud. Ibi ngibi ni byabereye nibyare mu mirwano ahingabo za Sadek zigwiho kufasha igisigaye cya Republika Demokarasi ya Kongo mu kurwanya umutwe M23 azakubiswa n'ikibazo cy'umuntu wa M23 ni mu ntambara iri kubera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Republika Demokarasi ya Kongo. Amakuru mashya iyi mirwano ishyamiranyije ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa na M23 avuga ko ingabo za Sadek zahombeye muri iyi mirwano bikabije mu gihe ibikoresho byabo birimo imodoka bahoraga bifashisha mu kurwanya M23 ngo zarashwe maze zidashwanyagurika. Amakuru atariho amakuru atakiri ibanga dukesha abanyamakuru bacu cyangwa imbunda zacu zari muri Congo ngo zivuga ko ngo imbunda zo mu bwoko bugezweho na za mashini gani ngo birasi imodoka by'intambara ngo byarashwe ndetse binafatwa bimwe birafatwa kuri umunsi wa kane tariki 28. Iyi operation rero ingabo zibona Sultan Makenga ngo bayikoze bucece maze birangira ingabo za Sadek nabo bafatanya kurwanya M23 ngo bakwimishwaro. Hagaragajwe amashusho yerekana uko izo modoka zarashweho zirashwanyagurika. Urebye ubona ko zarashwe imbere n'inyuma ndetse no mu mpande hose ngo namubare uratangazwa abasirikare baguye muri operasiyo. Gusa amakuru dufite nuko ziriya modoka zarimo abasirikare ba Sadek. Amakuru dore iyi modoka ndayifite rwose ni imodoka ya Pajero. Urumva ni imodoka ya Pajero y'umweru n'amafoto namaze kuyashyira muri groupe abakunzi ba Marist TV bayabonye. Ndakumva ariko rwose imodoka bayirashe ngo abasirikare ba Sadek utapfuye ngo bakwimishwa ro barirukanka maze bose baratatana. Ndakumva. So rero ndashaka kugira ngo baze Sadek kubirigombera mwino nambara ubona ari kibakora kumeza kwihambira. Bo Sadek iragumya guhombera muri intambara cyane kabura abasirikare kabura n'ibikoresho ngo irihambira mu rwego rwo kwanga kugira ngo bitazakorwa n'isoni kugira ngo itazatahana ikimwaro. Ariko nanone ntabwo bizayikuraho ikimwaro kuko kubaka bitaranga akabakubita umunsi ku wundi. Ni muri urwo rwego rero ikindi nanone bikaba bishingiye ku nyungu Sadek ifite muri iyi ntambara. Inyungu z'uburyo babanyemo na Kisekedi n'inyungu zijyanye n'ibyo Kisekedi yabemereye rero bakagumya kwihambira kandi ukabona ko mu kwihambira kwabo nta gisubizo bizabaha ahubwo bazabihomberamo. Ubwo rero iranga gutakaza izo nyungu ikumva ko izagumya kwihambira ariko nanone izatahana isoni nyinshi cyane kandi banatahana n'igihombo gikomeye. Ubwo rero iherezo nta rindi nyine urugamba bazarutsindwa cyane ko n'abantu bari kurwanira hagoye cyane n'ijentura yarabagose. Ubwo rero bazemera nyine rizarangira bayamanitse cyangwa se yemere gutsindwa urugamba. Yego. Indi report rero nyine uko Sadek byabifaho namaze kubimenya. Sadek yemeje ko ku mirwano y'ejo nari zasarambwe cyangwa se M23 yashwanyaguje ifaru bya Saba niko babyita.
Jai fauna na ida na yobo bidhaa saba saba ngo ni vikole shongo binga baza Tanzania. Ni vikole shoga ni faru ya saba saba wa kuresha. Ni faru wa kuresha jivaru guanda ni nambara ya Uganda. Dombari gechaji jamii. Ugorero urumva ni bifaru bizwi kuri Tanzania n'ubusanzwe. Ugorero urumva ni bane ventre atangiye kubitwika urumva ni ikibazo kandi nanone ni igihombo kuri Tanzania. Cyane. Irahomba abasirikare gahomba n'ibikoresho. Ubwo ibyo bari biteze ko bazabigeraho kuri ne ventre wa bari baziko ne ventre y'igihe cyashyizwe ari ne ventre y'ubu ngubu. Ubu rero ne ventre y'ubu ngubu iragaragaza imbaraga zikomeye kandi ikagaragaza n'umurongo wa politiki ukomeye nanone cyane ko amahanga amaze kuyumva. Agataho ngaho rero bazahurira n'ikibazo gikomeye cyane kandi kukikuramo bizabagora. Nkundira rero tujye kuri report z'uno munsi se turazera ye kumva imirwano yaramukiye ku muryango rwose, reka mbyite gutyo, kwa kundi bujya gucyukumva urusaku rw'amasasu iruramukiye ku miryango y'abaturage aho ngaho muri agisi ya Kibumba muri teritwari ya Nyiragongo. Ibyo byo turabihera bwana Mahamud. Amakuru uyu munsi rero kuri nafite akazi kenshi ntabwo nigeze nakurikirana. Kereka wenda tuyasangiye ukambwira tukareba ukuntu twagenda twungurana ibitekerezo. Ariko reka tuhita tuyasoma ngo kuri uyu wa kane urugamba hagati y'ingabo ziyobowe na General Sultani Makenga n'abo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa ngo rwakomeje mu bindi bice byo muri teritwari ya Nyiragongo muri agisi ya Kibumba. Ni mirwano yo kuri wa kane tariki 28 hagati ya Muveto n'ihorerwa ku butegetsi bwa Kinshasa yakomereje mu bice byo muri teritwari ya Masisi ndetse na Nyiragongo mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru. Ni mirwano yabaye igihe cy'isazi saa 5 z'igitondo. Yego. Kumasaha yo muri Kongo. Yego. Imirwano yabere neza mu bice bya Gupa Makimba muri teritwari ya Nyiragongo, mu bice bya Bweramana ndetse no muri teritwari ya Masisi nayo yahabaye. Yego, ndakumva. Turi gukesha imboni zacu zara muri Kongo harimo umusangirangendo bwana rwose MCN. Atubwira ko ingabo ziyobowe na General Sultani Makenga ngo aribo birwanyeho maze bongera kumvisha ingabo za Kisekedi ko urusaku rw'amasasu nabo bashoboye kurukora. Yari imirwano igizwe n'urusaku rw'imbunda nini ndetse n'imbunda noya aho rwose muri agisi ya Kibumba ngo MVT yabakubisira bamenesha ngo ibambutse hakurya Kanyamahoro. Yego. So rero ni mu gihe ku munsi w'ejo twasoje ku misozi yunamiye, twasoje amakuru yo ku misozi yunamiye satire ya Saki ndetse na grupu makamunoza tutayavuze. Yego. Kuko naho hiri urugamba rukaze impande zombi kuko bari bahanganye, ariko biza kurangira mu Venture wa ikubise by'umwihariko abarimo FDLR n'abawagina ndetse n'abazarendo n'ingabo z'u Burundi. Yego. Ahangaha FARDC urebye nago yari irimo ndetse n'abasadeke ntibari barimo. Yego. Ahubwo hari ganjemo FDLR wagina n'abazarendo. Yego. So rero MVentura yarabakubise irabamenesha kugeza ubu ngubu rero nibwo bongeye nyine kubyuka barwanira aho ngaho twari tuvuze muri axe ya Kibumba. Yego. Wenda ku bantu badasobanukiwe Kibumba, ubundi Kibumba yose axe ya Kibumba grupu ma Kibumba umuntu yavuga ko igizwe n'udusozi tungahe, ese mutwo dusozi MVentura ifitemo tungahe? Bo axe ya Kibumba rero udusozi tugizemo turi muri Kibumba hari kari agasozi ka Kanyamahoro ngo hakaba kari agasozi ka ku mabere y'inkumi hakaza Kanyirabuki hakaza kari agasozi kandi barasiragaraho ndakibagiwe Kanyarucinya na Kanyarucinya irimo aho hari akandi barasagaho imiventure iriho Kanyundo Kanyundo voila
Mborero, agasozi ka Nyundo, agasozi ka Nyirabuki, agasozi kumabere y'inkomitwombi. No kutroa zantene, no murubavu rwano ze rwa Kanyamahoro, emergency ni yafite. Ubwo rero ni bintambara iri kubera mu kibaya hari ya cha Nyiragongo. No cha Kibumba. Ikaba yabakubise yabashiragije abageje munsi ya Kanyamahoro. Ntabwo mbizi niba bageje munsi ya Kanyamahoro wenda imanutse agasozi kose ka Kanyamahoro, kuko munsi ya Kanyamahoro n'ubusanzwe hari hasanzwe hari FARDC. Ubwo rero kugira ngo bagere munsi babakore munsi ya Kanyamahoro, nuko Kanyamahoro babayibakuyemo. Wenda bashobora kuba bakubise bakabasheringaho bakiva nawe ariko ntibajyeho gafata, kuko mwanambwiye ko agasozi ka Kanyamahoro nta kintu kamara M23. Ni nako binari rwose. Niko biri. Ubwo rero ubwo birasaba gukurikirana neza ayo makuru, niba babageje munsi ya Kanyamahoro bakuyemo Kanyamahoro, cyangwa se babaturikije mu rubavu rwa Kanyamahoro hariya mu kibaya hariya kwa Mama Olive, kuko byose birashoboka babakubita bakabacisha inyuma ya Kanyamahoro hariya mu kibaya cyo kwa Mama Olive, n'ubusanzwe bakaba babazana munsi ya Kanyamahoro. Yego, nabyo byashoboka. Ubwo rero birasaba kubikurikirana kugira ngo mwamenye niba babageje munsi ya Kanyamahoro bahereye hehe. Nkundira nsobanurire agasozi ka Kamuronza nako kabaye imirwano Kamuronza, ubundi ngiyo amini kabayeho imirwano no munsi ngo aka gasozi ka ntoza ka Kamuronza rero kari hehe gateye gute, ese ubona kafashe iki M23? Agasozi ka Kamuronza na gasozi nanone kari usa nk'urenze sake, urenze sake gatoya nibwo ugera kuri ako gasozi ka Kamuronza. Icyo rero kiriya gasozi icyo dufashije M23 nuko biri kuyifasha gukontorora Sake, bikanabafasha nanone gukontorora muhanda wa Minova. Ura muhanda nyine winjiza ujya Bukavu ujya uciye Minova. Nicyo bifashije M23. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nanone bifashije M23 gufunga nanone umuhanda uzamuka ujya Mushaki. Rero nibyo nawe nsobanura mu kanya kuba leta isheringa hariya, ni ukugira ngo irebe ko yabona inzira yatuma bakomeza uriya muhanda ujya Bukavu uciye hagati aho ngaho zanuza za Minova za Kirochi iri hino nyine uhera za Kirochi ukava Kirochi ukaza za Shasha gutyo. Iyo sentire yose iciye ku mazi. Rero niyo mpamvu ntuza FARDC n'abafatanyije bari gushakishiriza inzira hariya bakoresheje imbaraga nyinshi. Ni nabyo nabanje nsobanura n'ubusanzwe. Ubwo rero niyo mpamvu ubona leta iri kongera imbaraga hariya kugira ngo irebe ko izabona ahantu izahungira umuriro w'inventure izabotsaho iri kwinjira mu mujyi wa Goma. Ikindi nanone navuga ni kijyanye n'ibyo numvise Nanga yavuze muri mu nama yagiranye n'abaturage muri iyo nashaka ko tugaruka ari inama yabereye ikiwanja, niyo nshaka ko dusorezaho. Washaka ngo tuyisozerezeho cyangwa uragira ngo dukomeze ku yindi wende yari dusozerezaho? Oya, tuyikomerezeho, tuba tuyikomerezaho ko nutugara ku musozo turaza gusoreza kwa ruzinduko rwa Kisekedi muri Togo. Ok, murakoze. Noneho inama yabereye ikiwanja yajemo yajemo abayobozi bakuru ba M23 AFC AFC bayobowe na Nanga ngo ni intumwa mu bya gisirikare ya Makenga ariwe ntuza uriya amwita oya intuza uriya ushinzwe ubutasi nzenze niwe wabaye intumwa ya Sultani Makenga muri iyo nama. Yego, bo n'abandi bayobozi ba gisirikare n'abagisivile bo harimo na bwana umuvugizi wa gisirikare lieutenant colonel Wiringoma na vice nanuza na vice wungirije nuza colonel Nanga ntuzuriya ari president wa M23 n'ubusanzwe Bertrand Bishimwa harimo na Bahati bo akaba muri ya munyamabanga wa M23 n'ubusanzwe ntuza bantu bagize inarya
Nyamahanga ni Ventura arya si Benjamin Mbonima. Mbonima? Nawe yararimo. Ego Benjamin yarahari. Nawe yuzi ba territoire ya Rutshuru. Ba ubwo rero muri diskuru ye ya Nanga. Yavuze ngo twe intego yacu no gufata Kongo yose ko yakabaye. Ngo kubwibyo rero urumuri rwa Kongo rugomba guturuka mu burasirazuba bwa Kongo. Duhereye hano turi. Ubwo arababwira ngo kandi tugiye gufungura kwinjira mu mujyi wa Goma. Bidatinze biriho ni ikintu kihutirwa kugira ngo dutabare abaturage bari mu mujyi wa Goma yabivuze. Yego. Ubwo nyuma ya diskuru ye nyine ndende nk'iyo ngiyo anababwira ko bagomba kuba bamwe abakongomani. Anasaba ko birinda ibintu by'ivangura. Kandi bumva ko bagomba kugendera muri gahunda ya M23. Ibacungiye umutekano kandi bakawugiramo uruhare. Arababwira ngo rero tugiye kubohora Kongo yose bitewe n'uko iyobowe n'igisambo yavugaga Tshisekedi na guverinema ye. Kandi twe ntitumwemera hirya amajwi. Ntabwo tumwemera rero nka perezida wa repubulika. Ngo kubw'ibyo rero gahunda yacu ni ukugenda dufata intara ku yindi paka tugeze i Kinshasa. Ko yatangaje ariko nigeze no kumva ngo M23 ngo muri NEO bagiye bafata batanye no guhamagara abashoramari kuza gushora imari. Ibyo nabyo nibyo nanone banagaragajemo abantu baje kwifatanya na M23 na AFC. Bamwe bavuye Rubumbashi, abavuye muri Kasai, abavuye Kinshasa, nabo baba presidence aho ngaho. Nabo bafata ijambo nyine basuhuza abaturage. Byageze aho rero birangira nanone bahaye abaturage ijambo kubaza. Hari umuturage wabajije ikibazo avuga ngo ngo ese ko muvuga ko mushaka kutubohora. Hari umuturage wabajije Colonel Nanga aramubaza ngo ko intambara zose zagiye zituruka iburasirazuba. Uwo muturage wabajije Colonel Nanga ngo yamubajije ko intambara zose ziri guturuka mu burasirazuba. Yabaje ko intambara zose zagiye zituruka mu burasirazuba. Ahera kuri FDL, aza kuri FARDC, kuri noza kuri RCD. Aza kuri CNDP. Azivuga zose ukuntu zagiye zitangira kandi zose zatangiriye mu burasirazuba. Kugeza igihe ndetse bagiye bagabana ubutegetsi. Nabyo bivuga nyine yasobanuraga atyo mu kibazo cye. Aho bagabaniye n'ubutegetsi abavuye mu burasirazuba kuko ari nabo batangije n'intambara nta kintu bigeze batumarira. Arabaza ngo none Colonel Nanga watwizeza iki ko namwe hari icyo muzafasha uburasirazuba kandi n'abandi ariho bahereye intambara ariko bikarangira ntacyo tugezeho nta n'icyo banatugejejeho. Igisubizo yashubije yavuze ngo rero AFC intego ifite nuko izafata Kongo. Yamara gufata Kongo umusaruro wa buri ntara uzajya ngo umusoro wa buri ntara uzajya ukora muri mu ntara uwo musoro wavuyemo ku buryo noneho hazabaho federalisme. Nubwo federalize ni ubwigenge bwa buri ntara ariko bakagira guverinema santrali izakorera Kinshasa izabikuriye izo ntara. Ngo ni iyo plani dufite kugeza ubu ngubu. Ku bw'ibyo rero umusoro uzava muri buri ntara uzajya uteza imbere aho wagiye ukomoka. Ndumva ari ubwo buryo ashubije uwo muturage. Okay, nkundira dusoreze rero ku ruzinduko rwa Tshisekedi muri Togo. Rwa ruzinduko rugamije iki? Rwaranzwe n'iki? Niwe warabikurikiranye bwana Mahamudu? Ntabwo nakurikiranye urwo ruzinduko, ntabwo amakuru nyafite ku urwo ruzinduko yagize muri Togo. Ariko se ubona bya bigamije iki? Bo urareba ko Tshisekedi n'ahanini arajya hanze ari ugushaka imbaraga z'amaboko kubamurwanirira. Birashoboka wenda ko ari ugushaka ko wenda bamuha imbaraga za gisirikare kugira ngo bagumye bamufashe. Reka ngushimire bwana Mahamudu, dusoreze ahangaha amakuru yo ku mugoroba w'uno munsi. Murakoze cyane. Murakoze cyane. God bless you. Yeah. Yeah.
rero shuti bakunze muri TV nako twasoza tutabagejejeho bwa butumwa bwo muri Rapet Technology Limited. Muri Rapet Technology Limited ni hano honyine ushobora kubakura ibikoresho by'ikoranabuhanga, ibikoresho byo muri technology, aho rwose bafitiye ama mashini ya mudasobwa ndetse na accessories z'ubwoko bwose. Ngo tubafitiye mashini nziza yabizo mu bwoko bwa Dell, za Lenovo, HP, MacBook ndetse n'izindi zigezweho za laptop cyangwa desktop, kandi ngo zifite karita ya mbere. Twagufasha gukora office, tukaguha imashini gufasha mu kazi cyangwa se mu masomo, dore ko turi muri promosiyo izamara amezi atatu yose. Ngo dutanga amahugurwa kubijyanye na computer, dukora shipping mu bihugu nk'Ubushinwa ndetse na Dubai, tukanakora amasoko ku babyifuza ndetse no ku giti cyabo. Ngo dufite promotion na top up, aho usana mashini yakoze maze tukagura mashini nshyashya mutupu kandi udahenzwe. Ikindi ni uko iyo duhaye umukiriya uhabwa hagati y'amafaranga 1,120 byishimwe. Ngaho tambuka maze dusanga mu mujyi wa Kigali, iruhande rwo kwa Makuza, munsi y'inyubako ya Simba ku muhanda wa KN 23. Duhamagaye cyangwa twandikiye kuri WhatsApp ni 0788 91 93 93, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga twitwa Rapet Technology. Urwo ni nka Facebook ndetse na Instagram, Rapet Technology, join the digital life. Reka dusoreze ahangaha tubakunze amari TV, mukomeze mugubwe neza, Imana mu ijuru ikomeze kuba umugisha. Amakuru yacu yo nakagaruka na Bwana Magalambe Theodori, turaza nawe kuza kubana mu yandi makuru akurikira.